Mujye muta urufunguzo. Abantu b'abagabo murifata mugata urufunguzo. Mujye mumera nkanjye udata urufunguzo. Uraranga mwari muzi ngo narutaye. Aha ntago ariho ndubika rero. Ntabwo ngewe n'urufunguzo. Aha ngaha ntago ariho mba narutaye. Ngewe urufunguzo ruba ruri muri uyu mufuka. Okay. Tayari. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Rono. Zana urufunguzo mwana. Wewe warutwaye asinago naguhereye hari wiki zana urufunguzo ntabwo wese wavuye mu nzu yinde wowe mva zana urufunguzo ntabwo ari wowe warutwaye ufungure vuba dore we niryamire umuntu abageneye no kuruhuka sha mwana iyo mikino ntabwo tuyishaka urabona ahantu tuvuye ni gusa ikingura umuntu yiruhuke ahubwo bro wewe wihinisha dore uwuza akazi mba niriwe mu kamera zana urufunguzo ngiye kwiryama ese mwabuze nkumuganira ufunguye tuganire mu nzu sha njye mbaza niki ntabwo ari wowe wavuye mu nzu nyuma mbese njye nta kintu ndi kukubaza ntabwo ari wowe nta rufunguzo uhari aho iki kintu bagikoropye mu mutwe urimo satani ntabwo ari wowe wafashe urufunguzo ntabwo uri gukina komedi mwa nanjye binyobere kuko wenda waza mufungure ndi gushaka no kunywa akaga koma kabaye umva musobanure uko bimeze iyi ngufuri ntabwo yavaho nta rufunguzo ruzane ako umusaza nubwo ufite igitwa kinini kimeze nka watermelon harimo igikoma kinini umva bro tutarwanira fungura umuntu yigire mu nzu ndafunguza ikinyereka ibyo ndi kukubwira akuhagurika mubaza undi wewe peti yawe urufunguzo ruto njyewe uri kumaza urufunguzo ndakubaza urufunguzo njyewe nshaka nta rufunguzo mwa umva babwire rero yewe man njye mwarambwiye ngo tuze tubane sibyo nk'abantu b'abajama none rero iyi mikino njye ntabwo nyikunda fungura niwe watwaye urufunguzo ariko banza mwabanje abantu baravuga ati ubwo ndiye nkashonje aho nyiri inyuma y'uruhu ufungura ajya kwinywera agakoma nkawe Ubu nje aka Kajyarugo mba mvuye mu kazi na turonovisi yanjye tubatumye ngomba gusubiraho nkahongera nkadutekinika iriya moteri iriya modoka yanjengereje umunsi ariko ngiye kugenda ndy'ibyaraye mbanze ndyame nduhukeho ubundi nite nsubirayo umunsi yanjye ndayaca ngaho zino njiji se duturanye ko mbona zishwana zirimo zirapfa ubu wasanga ari bwa bugoryi bwazo reka niko zo ndeba wambwira ukuntu wowe ari wowe naho urufunguzo urangiza urufunguzo we ntabwo byumvikana urufunguzo ruri niye nyine kandi ibyo ndi kukubwira mwabura abantu bakabara barinda ya buri munsi mugatira urufunguzo se bibaho niba muretse gato nta baturanyi mwe duturanye gaturanye n'iki sigara ucamo kabiri wambaye sire byose ntabwo turengerwa ufite ikihe kibazo twabuze urufunguzo ukuntu nuna ntajya nkumirwa ibintu by'ibigabo mwamwe bingana gutya bitatu cyabura urufunguzo akantu kadapima n'iroba n'amagarama byibura yasatira iroba rimwe none yumva ikibazo gihari urufunguzo ni rumwe urufunguzo ni rumwe akantu kamwe kugatwara kakakunana jewe njya ku kazi nkwaye toronovisi n'amasupana yayo nkayagarukana nta n'imwe nataye kandi supani iruta urufunguzo ibintu by'ibigabo bita urufunguzo Sasa twibanire se hoya ntabwo njye njya mbana n'amasiha ngewe utarisa twabana ubundi abangabanga mu kiye wowe nuka nka wese ahubwo njya nibaza ukuntu abantu b'abagabo nk'aba ngaba babana n'igihunyira nk'aba Reka ariko uru nguru rurara mu kindi cyumba muri make abantu b'abagabo mwatera urufunguzo igihunyira kitagutaye ariko njye murazi ibintu by'ibigabo birifata bigata urufunguzo wakomeza ukatuva uruhande shana ubundi nta gahunda afite yo kubagumira uruhande reka nicingure niryamire nirire maga ubundi nice njyana ari umusuzi nkuvuze nsigara amahoro kandi nyingure hatajya munsakuriza nkomangira ngo mucumbike dore bugiye kwira mu kanya n'ibisiga wampibiro ibyo birakureba reka tumutekinika ducumbikire kuko urufunguzo amaze kuruta nyine nacumbikira n'abana ariko sinacumbikira ikimoteri wanjye kuko gitata y'urufunguzo kuko urufunguzo niba kitata urufunguzo ngaho mukingure mujye mu nzu zibaho Kagufuri urafunze se ubu ngiye kugukingura ninjire mu abantu b'abagabo nimukajye muturufunguzo abantu b'abagabo mufata mugaturufunguzo mujye mumera nkanjye udata urufunguzo Uraranga mwari muzi ngo narutaye aha ntabwo ariho ndubika rero ntabwo ngewe n'urufunguzo aha ngaha ntabwo ariho mba narutaye ngewe urufunguzo ruba ruri muri uyu mufuka Okay. Tayari. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Ariko sha aka gafunguruzo kajya kagira gahunda yo kunyisha, mwasanga kanyihishemo hano. Erega ntabwo bihagije. Akubanza rugira amacenga. Rugira amacenga kuko kajya kwihishamo hano. Nta Nibagiwe. Asa kuki ngomba kwibagirwa? Narushyizemo hano. Fungura ibya. God have mercy upon karimo hano. Hano niho nibagiwe. Niho ngashyira yonyine. Niho ngashyira. Jesus! Ali bobo. Waje fa viti na. Bro nagafunguzo wamboneza. Nta muntu umugabo turufunguzo sha. Hanyuma se ko rutayura umugore. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Mwaramutse mwese? Twaramutse landlord. Mwese mumeze neza? Tumeze neza pe. Okay, noneho rero uyu munsi Piriave nari narabahaye mwese yarangiye, niba mutanyishyura mumpereze ifunguzo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko hanyuma nkacyakubaza reka mbwire Satani, reka mbwire nuza we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.